Alright, and in our son of Mr. Adrip, nunga mu bagabo bamaze igihe mu muziki nyine bawukoze byanga ariko barawukora barakomeza bagira amatsiko biranga ariko biza gucamo uyu munsi ari hano kuri uno mugoroba na son Karibu nyakirira na son usko ne naranga nyakirira na son uri kumva mu kupita ibyishimo none uyumva ari mu rugo Neza kabisa umeze neza se n'imbere bitandukanye n'ibyo ngo rwose bino no muteka you almost wake up thank you alright reka duhere kuri Shoe Game tutarajya kure reka duhere kuri urukweto naso n'umunsi yambaye ni Shoe Game naso nangaha ikintu dukoraho n'ukubanza kuri urukweto wambaye n'ubuhe bwoko ukabutubwira warangiza noneho ugahita ukurizamo kutubwira estimation hangaho uvuga amafaranga ugereranyije naga ari ngombwa kuvuga ni hagati y'amafaranga amadolari 1000 cyangwa se amadolari 100 cyangwa se biraterwa cyangwa se ushyire mu manyarwanda niba ari 500 n'ibihumbi 100 urabyumva naho ukuntu biba Hari ibyo ariko mba ntibuka neza kuko inkweto yo ndumva narabiguze ari byinshi naguze imyenda myinshi n'inkweto birazana ubwo rero urumva amafaranga nayo nayatangiye rimwe kabisa gusa igiciro cyayo cyo ndakizi ko kiri hagati y'ibihumbi 100 n'ibihumbi 50 kabisa naho hagati iki gikweto ni nacyo bro sambaye neza men nakubesha aho umuntu ushaka kwambara na soni yahita akurizamo kubika gusavinga saving ni iki twigisha umuntu akubabaje ku rukweto nawe ushyiraho irya faranga mbese naso umeze fresh amahoro kabisa drip kabisa ndabona wifunze akantu ka karakoste yari Friday nyine ubumeze neza ya niko bimeze kabisa naso reka twihute cyane ugitangira umuziki tubanze tujyemo naso ni izihe mbogamizi wabonye ukigera mu muziki wawe dore ko wahujemo igihe bitari byoroshye genza mu muziki nambogamizi naho yanaso habena ahubwo bigeze hagati nibwo yenda zatangiye kuzamo ko nge kuza mu muziki kwanje ntanubwo nari nabipanze urumva rero ntago navuga yuko nari nagize naho ya nimbogamizi ko bosho barakubona bizi numvaga nishakira kuba producer media kwero buryo nabayemo muhanzi bwo hari abandi babigizemo uruhare by force nyine ntanabishaka cyane mutangira rero ndumva nambogamize naho ya nazo ntazigeze siza aya naso stage uracyazibuka za kera wikoreye wowe ubwa ukavuga uti ebana wenda cyari gitaramo runaka naso ugeze kuri stage hari ahantu utasaksidinze ubu guti kabisa ahantu naranaririmbye abantu baranambwira ati ibi bintu ntabwo byashyiyemo kandi ufite na hit no hanze ariko performance wenda ukabona abantu nago bayishimye njyewe rero wenda nshaka kubivuga bakagira ngo ni ukwiyemera nta na hamwe kuko akenshi njyewe nkunda kuririmbana n'abafana iyo ndi kuririmba usanga indirimbo zanjye abantu bazizi amagambo ku buryo ndabaririmbisha tukajyana kandi ubusanga bazifilinga nk'iziri mu buzima bwabo ubwo rero umuntu burya kutagufana biba bigoye iyo uri kumukora ku mutima uko byagenda kose nubwo yaba atagukunda iyo ndirimbo iyo iririmbye akayumva mu buzima bwe ntakuntu atagufana rero ntago nigeze njya kuririmba ahantu ngo kereka wenda ni kwa kundi wenda kereka hari nk'igihe wenda ujya kuririmba nk'indirimbo ugashyiramo incyashya incyashya niyo ubona wenda ntago bataramenyera ntago barayimenya ariko iyo ngiye ziba zimaze iminsi abantu babona bari muri mutu cyane ibyo bintu byari sawa hari indirimbo za mbere zakunzwe mfite amatsiko cyangwa we kuko ikundira agasembuye zose niziwe reka zose ziba ari iziwe zagiye zitanga ibyishimo ariko hari igihe cyageze nyine nason aba nason mu kindi gihe tugitegereje byinshi bivi wawe dusa nkaho tukubuze waruhugiye mu biki ya byabayeho nicyo kintu wenda mbere yari yambajije numvaga ari cyo nagisubiza ahubwo tugeze aho hagati kuko nyuma wenda nsohora mfite amatsiko byari sawa nyigisha inkuru ibabaje kibona umwe abisi agasembuye mbega kugenda uzamuka aho ngaho byari sawa ariko guhera ku iyo bita umunyenga n'izindi zagiye zijyamo hariyo nakoranye na Dani yitwa uri mwiza mbo ntago byari bikiri ku rwego nk'urwo ari ruhari ariko impamvu ya mbere yabiteye ntago ari uko indirimbo zitari nziza nk'ubusanzwe
ahubwo industry yari tangiye guhinduka muri iyo minsi bisa nkaho bingora nk'umuntu utaruri muri label wikoranaga ku giti cye indirimbo zikorera video nkihiringa ibintu nk'ibyo bisa nkaho nyine bibaye nk'ibingora mo gakeye navuga ko ari nacyo kintu cyatumye nsa n'umuntu usa nk'ubuzeho gatoya aya Yeah. Hanga ndi muhite nibaza hari igihe cyabaye uwo ndubu ngubu wagarutse turaza no kureba nibyo tugarukaniye ariko tukiraho ngaho utaratwereka ibyo uzanye ubu ngubu nzi neza ko ubirimo neza muri iminsi nasoni yongeye kugaruka mu matwi yacu n'indirimbo nziza zifite nchasha voilà ibintu bimeze neza ariko baratandukanye hari isi cyangwa se nka industry ya mbere aho umuhanzi yabagaho nta YouTube channel afite ibyo byose utarabigira hari n'ingiye turi kubamo udakeneye kuba umuntu yagufasha mu bintu bikomeye kuko ubufite aho abafana bawe muri buhurire aho ngo watugereranyiriza bimeze bite ubu ngubu uko bimeze nuko wari umeze mbere muri uwo muziki kuko biratandukanye urumva nimba naguhaga ubuhamya nkakubwira nti ngewe nza nta nubwo narinzi byari byo ni kwa kundi umunyamakuru umwe nka Blaze wenda muri icyo gihe ashobora kuba yari umunyamakuru ukomeye agafata ndanashimira cyane Kamishi kuko niba bigize mu ruhare agafata indirimbo yanjye anayinyatse rwose ntago nigeze nyimuha ku bushake mfite amatsiko akayitwara none bari bafitanye ama partnership kuntu bakorana abanyamakuru bari bakeya harimo bari Sudi Butare ba Mike industry yari kiri ntoya kandi rimo abanyamakuru basa nkaho bakorana ku buryo umwe yashoboraga kugupromotinga ugashituka wafashe igihugu cyose nuko ngo kongera nafatishije byaturutse ku muntu umwe kiduka indirimbo yabaye hite rero aho navuga bitandukaniye n'ubu nuko nta muntu ushobora kuza muri ubwo buryo ngo ntago byakunda kuko ubu ngo umuziki ni plan ukavuga uti ngiye gutangira gutya mfite team runaka mfite budget ingana gutya ugatangira ugakora kuko nka kiragiye wakoraga na audio nyene ugahita ubu umustari bivuze ko ibya kera ari byo byari byoroshye cyangwa ibyo ubu ni byo byoroshye ngewe uko mbibona mbona ibya kera byari byoroshye kubera ko industry nk'umuhanzi ufite tala yari ihagije gusa kugira ngo imupromoting ariko ubu ngubu n'igihe usanga umuntu afite tala ariko nta kintu ashobora kugeraho none ikindi kintu wenda wavugaga cy'ama platform biriya bintu iyo biza kuba byaraje mbere muri kiragi ubu twari kuba dufite platform nini cyane ariko nayo icyo gihe wasangaga indirimbo uri kujya kubwira ku Nyarwanda ngo bayigushyire kuri YouTube yabo hakazamo na jingo yabo urumva rero yiza kuba wenda yaranatangiye muri iyo myaka ingahe 10 ishize ubu yari kubi ari nini cyane nk'uko ubona ama YouTube y'abandi bahanzi baba barabitangiye kera ugasanga rero ubu ngubu nanone indi avantage hari nuko ibintu biri ku murongo ukora ibintu byawe wabishyize ku murongo ntabwo ari byayo ndibyo kuvuga ngo ni ibintu by'akavuyo kabisa naso reka wenda tugaruke ku kuntu music yawe yari imeze na mbere ariko music yawe yari imeze na soni yituje ari kuri fresh ejo bundi buragarutse eba na drip ziba drip mbona n'utuntu noneho kubise utumeze n'utuntu kutudre ndasanzwe mbona noneho yuko urahinduye noneho na soni ndamuyoberwa jyari umuntu wambwiye ngo na soni ndabwira uretse gatoya baza nitegereza cyo kora rinete zivuye muri aba yakisha abantu na soni ninde wazanye idea ba igitekerezo nyine cyavuye kuri team yanjye dukorana mfite manager witwa Theo Theo niwe mpinduye look yampinduye look nta nubwo byari bimworoheye buriye ngo ngewe urumva bitewe n'imyemerere yanjye ukuntu mba narakuze kurira mu rusengero urumva numvaga se turatuma kudushyiraho bimeze bite ariko mu by'ukuri nta kintu ubundi bitwaye usibye imyumvire umuntu aba afite ni ibintu bijyanye n'akazi kuko yarambwiye ati tugiye kubikora kubera akazi tuza dukora ibintu byiza ndamubwira nta kibazo turabikora rero igitekerezo cyavuye muri team yanjye dushaka guhindura ibintu bitewe n'ibigezweho aka kanya kandi murabona ko bilookinga neza bimeze neza ariko n'umuntu akoresheje ni fresh urebye video urahita ubona impinduka z'ukuntu nyine ubaho na tipi wabashije kubiteguye mariza na sona kandi kantu kamwe
kuko urumva ari itandukanye byo muziki yakoraga n'iryo ari ubundi icyo kibazo ntanze n'urugero kugira ngo mvuge n'impamvu ari umuntu uvuga ngo ibyo ubu ngubu nibyo byoroheje kuko ubu ngubu ntago nkeneye umuntu umvunira CD kubera ko ndi buyishyire kuri platform yanjye niba mfite impano mfite amafaranga ndagenda ndirimbe twakiriye Orga mukanya tubwiye ko akoze muziki ndirimbe eshatu zose ku buntu z'ubuntu rwose kubera ko hari abanyeshuri babyiga ubu ngubu hari abantu benshi babikora kera hari byari bigoranye kuba umuntu yakoresha indirimbo atafasha urugendo hari aho studio zabaga ziri tuvuga ngo iyi niyo karitsiye zirimo ariko ubu ngubu ahantu hose ushobora kujya wazibona icyo rero nicyo cyatumaga wenda mbaza ikibazo ariko tubwiye ko nk'umuntu wabibayemo byose uri ibyakira nibyo byari byoroshye tu umunsi bisaba amafaranga menshi ariko tukira aho ngaho nanone ntago twawe ntago nabura kukubaza ikibazo kijyanye ni n'umuziki wawe wakoraga mbere n'ubu ngubu wari kutubwira ngo bijyanye na look ukuntu ubu byahindutse Theo yakugira inama ibintu akwereka uburyo ari byo bimeze neza hanyuma abafana babyakiriye bate abafana bari bazi Nasoni muri iyo minsi bazi ukuntu ameze wabonye feedback imeze ikigaragara cyo ni byiza cyane ku ni uburyo ndi kubibona bya barabishimye barabikunze cyane ati wundi wari warabiburiye niyo mpamvu nyine nakubwiraga yuko uyu muziki usaba team nago agakanya ushobora ibintu byose kubyishoboza abafana ubundi iteka bategereje baba bategereje ikintu baha bategereje audio nziza bategereje video nziza bategereje uburyo ubibagezaho nanone mu buryo bwa promotion kuko hari n'igikora igihangano ikibasha kubageraho ibyo rero byose uko nabibonye mu hamwe byose nabonye barabyakiriye neza reka twihute Nasoni hari indirimbo yawe ufitiye abakunzi kuri uno mugoroba ari nayo hanini yatumye tugutumira mu kiganiro Nasoni ndashaka kwitubwira aho birambuye tumenye indirimbo yitwa gute featuring nande byose production audio na video nande babikoze indirimbo yitwa ubufindo ni indirimbo nakoranye na Soshomura kabisa no ufindo nyine ndirimbo y'urukundo ndirimbo y'urukundo ibidasobanutse nyine uburyo umuntu ashobora kukwibira umutima akagutwara nyine burundu ukibaza uburyo abikozemo bikakuyobera ya niyo urukundo nyine igenewe abantu bakundana rwa rukundo ruhamye rufite intego gapana rwa rundi rw'aba basore b'iki gihe sentene ni babari reka turebe ko karirimbo ka Nason solist ariko nakora biranu kavu aka kantu ka solist nako yongeho nyuma kurenga umufana gake ubaza umufana ariko nakunda reka twita cyane turebe ubufindo ni Soshomura ariko indirimbo akaba ari ya Nason ahangaha ni featuring reka twarebe ubufindo duhite tugaruka ngira ngo gashimisha abantu bose cyangwa se mbizeye ko kari washimishe abantu bose bakunda umuziki nyarwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange ni kuri BTN TV kiganiro ni The Play ndi kumwe na Jacobin ndetse na DJ Colombe Trésor.